Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ah, masina ni kai zeni ya kule ni nguko. Pastor ya mbise. Da chari sorry, ni ngara. Ndi umwana w'Imana, bigani bya Kristo. Ndi umwana era muzika bashatse bigani bya Kristo ariko bakiganira n'ibyingo. Rero bigani bya Kristo. Amen. Amen. Icyo Imana yashyize mu kigihe ubwo gihe gikwiriye n'ibishoboka nzakora urugo nanjye. Sibyo? Cyangwa se ndukore na none. Imana izabikoze. Ntabikoze ntabwo Imana yaba yarabikoze. Ok. Siko kora kuvuga se? Bamwe hari igihe babimare ku bwami bw'Imana cyose n'amahitamo yacu muri Kristo Yesu. Sibyo se? Abinzi abashatse murabizi. Nguhamagaye ngo ngwino tujye mvuga ubutumwa hari protokole zawe. Urumva ko wiganira ibya Kristo ariko ukiganira n'ingingo zawe. Sibyo se? Uramutse wirengagije iby'urugo ibyo uri kujyamo ntacyo akunyaga ari byo. Amen. Ariko ugifite amahitamo yo kubyitaho mbere ukaba wahawe n'ubuntu muzagufasha muri ibyo bintu uhitamo. Wari uri kuvuga. Sikora? Amen. Ibyo ntabwo bisanzwe byigishwa nta kibazo ariko ni ibijyanye na minisiteri cyangwa se no guhitamo umurimo Imana yaguhamagarira. Ese ashimwe. Rero nanezerewe ku bwanyu bavandimwe. Nanezerewe ku bwanyu. Hari umubyeyi watwigishije iragi amaze mu mugisha ari hano. Yesu ashimwe cyane. Ibintu tugiye kuganira ntabwo ari igihe kinini cyane ariko ngiye kubaganiriza kuri Kristo Yesu wabambwe. Amen. Kristo Yesu wagize gute? Wabambwe. Paulo yajyaga avuga iyo yajyaga kubwiriza abantu yarababwira ko nazaga iwanjye sinashatse kugira ikindi kintu bamenyesha. Nashatse kubabwira ibihamya by'Imana nubwo yari abifite ngo nashimye kubabwira ngo bakore no bambere igice cya kabiri ihere ku murongo wa mbere. Nashimye kubabwira Kristo ariko Kristo wabambwe. Impamvu yongereye ibyo jambo ngo Kristo ariko Kristo wabambwe. Impamvu ni iyihe? Ni uko hari abantu bajyaga bavuga Kristo ariko utarabambwe. Murabyumva ra? Yego. Guti. Ntabwo ariko umuntu ashobora kuza ababwire ngo mwese sindi kubabwira ngo ntabwo yabambwe. No. Ahubwo iyo umuntu avuga Kristo ariko ntamuhere ku musaraba akababwira Kristo ko hari n'abantu bakurikiye Yesu uribuka hari mu gihe cyiwe hari yageze ahaza abantu iteraniro ry'abantu kuri Tiberiya mu gice cya gatandatu cya Yohana abahagije ngo bose bavuga neza banezerwa ngo hahita haba ububyutse bw'ibiryo mu gitondo cya kare bazinduka hehe ngo bazindukira i Tiberiya kuhamushakira yesi ngo baramubura ngo batwikira i Kaperinawumu ngo bahageze baravuga ati mwigisha mwiza twari twakuze ububyutse bw'iki ndetse n'ibindi kikurikira Yesu ntabwo arangira abareba kuko ngo ntibyari ngombwa akabwira iby'abantu kwerebaga mu mitima ngo arebye mu mitima yabo ibitangaza n'ibimenyetso z'ibyo byatumye umushaka ntabwo ni ya mitima kandi kubona muri gushaka imana ntabwo ijya yita ku bikorwa ukora yita ku mpamvu zigukora zigutera gukora ibyo ukora iyo urebye mu mutima w'abantu rero usanga impamvu zibashakisha Yesu yanditsima imitsima bivuze ibintu byose by'umubiri byose bya mubiri nubwo imana ikora mu by'ukuri mu bantu ariko siho bibanziriza banyumvise rero umuntu ashobora kwitanga agatwika umubiri we wose akigomwa bagira mu mwanya wo kwiyeza akaza imbere yagira mu mwanya wo kwitangira abandi akabari imbere
ibintu byose imbere ariko imana yakita ku mpamvu kuko ntiyita ku bikorwa uri gukora yita ku mpamvu zigutera gukora ibyo uri gukora urimo kubyumvara ukabona rwose ni betingi murabizi ibintu byo ku ni akantu ka ni gutya ariko nanjye urimo kubyumvara ni gutya ariko nanjye zanjye urumva rero ni imibare turi mu mibare ibintu rero ntabwo ari byo by'imana ntabwo ari ko bikora ntabwo ku mana ishaka ko haza mu mibare imana ifite ubuntu bwinshi n'urukundo kari gusanga kuko ijambo ryitwa gusanga yagendeye kuguhereza ikongera ikaguha ikakurenga si buri kundi mbabikora imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane yesu wabaye niwe byiringiro by'abamwizera ubyumvise ko bitangira bibishye kuri yesu w'abantu kubera iyo mpamvu reka mubwire ukuntu byabagendekeye yahise ababwira ati rero kurya ya mitsima yose mwariye ni ngewe ati nijya mutsima muzima waturutse mu ijuru urya kuri ngewe akamwe n'amaraso yanjye ngo abantu bati bagira ngo ibyo kunywa amaraso ishema gutya ngo birabagusha ngo bagendeshe umugongo ngo ubu twabaho turenga turya umuntu ngo bagendeshe imigongo gutya urusoro ngo n'abigishwa be mu mitima yabo nabo kugira ngo bashaka kugenda kubera iryo jambo gusa ikintu cyitwa kurya umubiri wanjye no kunywa amaraso yanjye bigusha benshi ndabibasobanurira aho rero ngo tumve birenze uko musanzwe bumvise kurya umubiri we kanywa n'amaraso ye amen bituma abantu baje bafite ubushyuhe mu mitima bw'imigati bagenda ngo ibyahe isu na byo bari neza ariko kandi wiriye ngo bari zibona mu cyurira abantu bwa ujya kuvuga se kuruta mose ngo duhereye ba sokuruza amanwa mose niwe wagize uhereza amanwa ahita anabisobanura ababwira ati mose kuko abantu muri icyo gihe cyose bakunda mose naje mbababwira ikintu bita mose bakunda mose bagakunda n'ibyo atanga ugiye kuvuga kuruta mose ari naho umugore w'umusamara yamubwiye ngo ubuse ngo ugiye kuvuga yuko kuruta yakobo wadufungurira ibiro mbese agahita abacyurira ati mu by'ukuri ni ibyo birumvikana iriba yakobo yavuguye nibyo riramufasha ariko ikibazo rifite urinyweyeho yongera kugaruka ntashira inyota ahora n'inyota udashira ariko uhuye n'isoko y'amazi y'ubugingo muha rimwe kugera iteka ryose rimwe kugera iteka ryose isoko igasigara idudubiza aho kuva muri wowe ahantu hose utembeye ariko noneho ku mitsima rero baravuga ngo ngo mose ngo baraduhaga imitsima ariko nawe imitsima mu byo mwuka bivuze no mesaje inyigisho inyigisho ya mose abayiriye yesu yarabwiye ngo abandi mu mutsima wa mose ngo ntibyabuje gupfa ariko uyu mutsima yesu atanze abona ubuzima ubugingo aho ni ubugingo buhoraho uhita kumva niba turi mu kinyejana no mu isezerano aho ujya ibintu bya kirisito yesu ukaba ufite ikibazo cy'ikintu kijyanye n'ubugingo asubiremo niba ujya urya imitsima wa yesu ariko ibintu bijyanye n'ubugingo umuntu akoresha ufite ubugingo buhoraho mani zagiye kubigenza pe izamenye ingingo bivuze ko hari nk'ikibazo muri urya umutsima rero abantu utera urupfu bigeze aravuga ngo urya umubiri wanjye akaba ari amaraso yanjye aba afite ubugingo hananuwe si buri kundi mbere kuba mbere naho gusa aho ngaho urya akaba ari amaraso yanjye uwo mwanya aho hari iki ubugingo pasiteri nakunze hari ikintu yavuze ni ibyo kuri kirisito yesu buriya nari ndimo mbanirura mu buryo bw'ubwenge ntabwo biba muri ejo ntabwo biba ejo
ejo ni ikimenyetso cyo kutabyumvise yego ufata ibintu byo kuri Kristo Yesu ukabishyira ejo ni ukuvuga ngo none ntakora utegereje uzagira ikibazo nuko ejo naho uzaba ari ejo urinde upfa nibura ejo Hari jeune hari numubiri kuwe
هل
ugasanga abantu bamuherekeje bari kumuririra imana ikajya yumirwa abantu bapfuye kuririra umuntu muzima n'impamvu yesu yari arimo abwira abantu bari kumuririra mumwiririre n'urubyaro I'm going to go to the house. Nibihumanya byose amen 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 yesa shimwe cyane amen haleluya amen haleluya amen kujya mu gutekereza kuri aya magambo turimo tugenda tuganira inkuru nziza mbafitiye ibyo bijyanye n'abapfuye ibyo bijyanye n'ibituro bya misizi ngo hari ahantu bitagombaga kurenga ari ku musaraba amen amen aho bise iby'ibituro bisizirwa by'abanyangaha iby'ibiki byose hari ahantu bitagombaga kurenga ari ku musaraba hari ijambo uyu mubyeyi yasomye n'intore navuze ngo abari hafi reka dusome ibyanditswe turebe hano tuba dusome Yesaya igice cya karindwi Yesaya karindwi Yesaya karindwi umurongo wa cumi na kane haravuga ngo nakongi guhera ku murongo wa mbere ariko reka duhere ku murongo wa cumi nta kibazo umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesaya ahanura umwari uzabyara Emmanuel Uwiteka yongera kubwira haza ati saba Uwiteka Imana yawe ikimenyetso usaba ikikuzimu cyangwa icyo hejuru mu kirere ariko ahaza aravuga ati ntacyo nsaba singiye kugerageza Uwiteka Yesaya aravuga ati nimwumve yewe mwa muryango wa Dawidi mwe murushya abantu mukabona biboroheye none murashaka no kurushya Imana yanjye nayo nicyo kizatuma Uwiteka ubwe ari we uzabihe ikimenyetso dore umwari azasanga inda azabyara umwana w'umuhungu amwita izina Emmanuel haleluya amwita izina bisobanura nde Imana iri kumwe natwe umuhanuzi biravuga ngo Imana mu muntu Imana mu muntu Imana mu muntu hejuru umuze kwisobanura ngo ntabwo ari hafi ahasi ni umwami w'i Buyuda ngo yarayoboye urabizi ko ku gihe cy'abami nta kintu na kimwe bagomba gukora batagishije Uwiteka Imana inama ariko bakoresheje abahanuzi umwami yagiraga umuhanuzi ku gihe cye iyo umwami yavagaho n'umuhanuzi babavuyeho hari ku gihe cya Yeremiya Yeremiya yahamuye ku gihe cya Yehoyakimu mbere bajya kujya mu bunyage urabizi naba Ezekiyeli Ezekiyeli wumva Ezekiyeli n'umuhanuzi wahanuye ahanurira mu bunyage we na Daniyeli uri kubyumva Ezekiyeli yahanuriye mu bunyage we na Daniyeli Yeremiya Yeremiya yahanuye mbere y'uko bajya mu bunyage bahurora bajya mu Nebukadinezari uri kubyumva Yesaya rero ni umuhanuzi bamwita umuhanuzi wa Mesiya wahanuraga ibyo kuri Kristo Yesu amen no kuzaza noneho reka mvuge rero iki ngiki Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa cumi havuga ngo iki haravuga ngo abahanuzi bose abo tuzi isezerano rya kera abo tuzi bose ngo bahanuye ibyako gakiza bahanura ngo babirebe kiri kure ngo bakabyishimire
kwizera bakabona n'imibabaro ya Kristo Yesu ngo bakana presiza bakavuga iki cyari cyo. Urumva? Yaba ari Ezekiyeli, baba ari ba Daniyeli, baba ari ndaje basomera ni murongo wa Daniyeli, mu kuri Daniyeli hamwe ibyakuze, reka tubasome tubare. Daniyeli cyo cyagenda murongo wa 20 na Daniyeli 9 Urugomba 24 24 Haravuga ngo ibyo mwari 70 bitegeke ubwoko bwawe n'umurwa wera ukabitwa kibitumweho nicyo yeri yarahanuye yaravuze ngo bazamara imyaka 70 ngaki none rero Daniyeli niwe muhanuzi ugiye cy'umunyage zone uri kuzumva bari mu bunyage bari mu ijyayi Babuloni kwicaraga kuri Jezi i Babuloni ujya ni kuvuga bitu bunyage murabyumva noneho rero Daniyeli aza guhamura cya cyumweru 70 rero Imana ibyo ukiri mubwiraho ko hari uwo ubwirwa kuri Mesiya kuri Kristo Yesu amen mbere yuko mbere y'imyaka 70 kwezi avuka ariko bakabireba gutya kuko bantu hano zigaje mu mubiri ibyo bavuze rero ibyo mwari 70 bitekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera ngo kugira ngo ibicumuro bicibwe hirya bishire no gukiranirwa utangire impongano haze gukiranuka kw'iteka iteka n'ibyahantu bifatanyije ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta amen ubwo bahanuzi ibyo mwari imana yari yatanze ariko atangiye kuvuga ubuhanuzi hepfo nuza kuvuga baraza kuvuga ngo ibyo bizagera ku gihe cya Mesiya umutware ntabibuza ibyo Mesiya ariwe witwa Kristo umutware babibona bikiri kure aravuze ngo kugira ngo ibyaha byebwe bicibwe no gukiranirwa gutangirwe impongano maze ngo ntahinde gukiranuka kw'iteka ryose haboneka ingoma yo gukiranuka ntawe n'icyaha n'ubuzira cyane peka rero nako ahazi wa twavuze muri Yesaya ngo aterwa ubwoba no kuba ngo peka na resini imiryango nyine ijya gutera abayisiraheli nk'uko tuvuga abafilisitini ngo bari bahuje inama zo kumutera umutima uramuhagararamo uri kubyumva umutima uramuhagararana ahira ubwoba ubwoba budasanzwe noneho mu kintu cyaje kumutera ubwoba kirushijeho ngo nuko yumvishe ko ngo iyo ba peka na resini ngo bahuje inama ngo n'aba Efurayimu ya miryango icumi ya isiraheli ngo yihuje nabo ariko ati ngo bebe ni wowe ati nawe wihuje nabo ati ngo turarangiye burundu ngo ahazi rero ageze imbere ya Yesaya ngo Yesaya aramubwira ati rero wihagarike umutima wowe niba ushaka kumenya uko ibyo ushaka guteka abanzi bawe bazanesha musaba ikimenyetso aho ugiye kugerageza ibyo ati Imana musaba ikimenyetso Yesaya ati niba utashaka kugisaba rero reka ureke akwihe ikimenyetso ikimenyetso uwiteka aguhaye ko peka na resini batazigera bakunesha n'umunsi n'umwe ni uko umwari azasanuka abanzi b'isi yose ababayeho abariho n'abazabaho ikimenyetso uwiteka yatanze kugira ngo batsembwe burundu nimwumve umwari yasabye uzamenye kuse fini kandi ubwo buhanuzi mwabwibuka mu gihe intandaro y'icyaha yaza kuri Eva murabyibuka yamushukashutse murabizi nanze kujya mu cyiciro cyabaye ari gushukashuka ati nujya kugira giti uraba nk'imana nyuma yaho murabizi imanza kubaza adamu byagenze gute ati nabonye ko nambaye ubusa ati mubindishwa no kuba mubisha imirindi yawe ndahunga na genzi urimo mbyumva On est attention à toi, Jésus. Et ça chine. Amen. Non, non, je vois, mais il est en basse pour nous. Nous, on est en basse pour nous. Ok. Quand vous avez la mauvaise, vous venez. Donc, mon gars, as-tu la mouchouka à chouka? Alors, mon bouchard, vous êtes à la fois à la dame, vous avez écouté. Vous voyez, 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 vous vo
amaguru imana yavuze yaravuze ngo muri uyu mugore urubyaro rw'uyu mugore haleluya amen urubyaro rwande urubyaro rw'uyu mugore uzashyiramo ehuke bwana ngo akabandira ye cyangwa ni muhari ngamba okay uno uno hari erimo no kujya nta muhari wa ukamye ariko ukabona nani hari no muhari nje kwa mbere urubyaro rw'uwo mugore rwavugwaga muri Eva ubwo niwo azakomoka uwo iyo nzoka satani yayobeje ngo izamurya agatsinsino agatsinsino kavuze iki muri kuzimuka atarabimuvuge kavuze iki umutwe uvuze iki amaboko ucyumva mucyo gusema umubiri mwambare intwaro z'imana umutwe ugakiza abagore ntugorofere igituza ibirenge ubutumwa bwiza niba kuzi rero ko azamurya niko nyine ari buze azica mesaje azica ubutumwa bwiza ariko nawe kuko agomba kwica ubutumwa bwiza ni uko nyine mu bantu azakwirakwiza n'ikinyoma cye urimo wumva azaba amuriye agatsinsino ariko nawe nahishunga umusaraba wa rwoda azamujanjagura gatwe umujanjagura gatwe ni uko ubutumwa bwiza azakora ku musaraba uzajya ukumva akatwe ka satani kazaba kavuyeho uzajya ukumva mu mutwe wawe hasohokamo ibintu bibwira ngo bitari byo wemera ko ibyo imana ivuga agatwe ka satani kaba kagize gute kandi byasohoye bijya bintangaza muri iki kinyejana kumva abantu bari gupfuka satani yemwe nibyo cyangwa ndabeshya jesu ntabwo ari hasi ntabwo ari amujanjagura gato ibanza urabona indirimbo mu byo muri bibiri cyangwa muri purayizi hari indirimbo kandi turimo turi abana ntabwo nayitekereje ubu ngubu waba ugana ukajya ishobora kuba waba ugana n'ubwo ibintu bitari byo iravuga ngo urashima imana ye twavukiye ku ngoma y'umwami Yesu nyir'imbabazi iyo tuvuga ku ngoma ya satani ubu tubatwihebye noneho ukajya kubona umuntu muri iki kinyejana amaze kuririmba iyo ndirimbo nonaha umwana we ngo hagaye umwana satani warangije uzanye ingoma yavuye uzanye ingoma yahagaze imana muri ubu bwami bushya ubwo bwa kirisito ubwo bwa kirisito kaba karimo kwibwira ibintu bya kirisito koko urazana urangije kuririmba ngo iyo uza kuvuka ku ngoma ya satani ni gute ingoma ya kirisito yesu yakorana n'ubwami bwa satani yaramaze kubihambira isi yacitsemo kabiri mbere y'uko yesu aza kubera ko ibintu byose urimo byakaniraga mu rupfu abazi iby'imyaka bari kubabaraga imyaka bahereye hejuru bamanuka urabizi babaraga bahereye ku bihumbi bine bibiri bamanuka bukurikije niko babaraga ibintu byose byari bicuritse ariko bigeze kuri yaza gihinguka mu isi bahita bafatira ababara zeru uyu myaka babara bazamuka imana ishema isi yabihamya mwari nasamye inda muzamenye yuko iby'abanzi n'iki byose bafite ibintu by'imeze gutya bizarangira reka basobanure ibyo birimo ariho nsoreza ukuntu wabaye ku musaraba igorigori igihe yesu yari ku musaraba igorigori kugira ngo arangize uwo satani ndimo ababwira n'ingabo ze n'ubutware bwe kugira ngo abirangirishe umusaraba icyo yagombaga gukora nta kindi ko satani intwaro yari afite ni uko abantu bafite icyaha ni uko abantu ari abanyabyaha kandi nta munyabyaha ushyira ubwoba
dusanzwe igisambo iyo bagifatanye ibyaha ariko cyaba kimwe kandi igisambo nanone ari kinini gifashwe n'akantu ati ngwino kubera ko nta munyabyaha ugira imbaraga nibindi ndabifata gutyo kikubera gutyo ariko umukiranutsi gashira haleluya ashyirwa nk'intare ashyira ubwoba nk'iki ikintu neza umwana intwaro yakoreshaga nuko abantu ari abanyabyaha na bugingo n'ubu ngubu abantu ari abanyabyaha abagufiteho ubutware ubu ari ubutaka kuko babwiye ko inzoga izagenda hejuru y'iki kandi izajya igiki kandi ubutaka ikiri ubutaka rero inzoka irakurigata rwose irakurya ariko iyo umenyereye ukuntu umuntu ari kumukiranutsi amen ubu ncitse by'iteka ryose ukuntu byabaye nakisanzwe atari inkuru nziza nari ndafite ku musaraba yesu ikintu yagombaga gukora burundu akabarangiza atari ni ukwemera gufata icyaha cy'umuntu cyose akagikuza akagishyira mu mubiri asubiremo yafashe icyo muzi cyitwa ikiri cyabayeho n'ikiriho n'ikizabaho aragikurura cyose mu bwiza butangaje kizabaho natwe yari yabivuze muri hana cumi na kabiri mirongo itatu na rimwe wari nza kumanuka ku musaraba ndaza kugira ngo ute kwiherezaho abantu bose twese nabyumvise bande bahumuka ko ntabwo bari ejo bundi cyakora ejo bundi niho waje mu mujyi sinabyumvira utarazi gusora umuntu ya mama wawe uri uyu dore ko umusaraba rero cyabaye yesu twese yarakubwiye kwireherezaho adushyira muri we mu bwiza bw'imana butangaje tujya muri we adacyacyaha gicirwa iteka ubutazongera kuboneka ukundi imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane gukiranirwa gutangirwa intongano kuko igihembo cy'icyaha ni iki rero twese twagomba kujya muri Kristo Yesu tukajya guhabwa igihano gikwiriye iki ibyaha nuko rero twabambuwe na kirisito tuba nta muntu ukiriho umusaraba twese abanyabyaha bari batsembwe igihe yesu umusaraba yari kumusaraba amen amen rero satani n'abambari be n'ibiki byose abahagura ku murengero bw'umusaraba haleluya haleluya kandi ufite ibishushanyo byacyo isezerano rya kera byose ibyo ngibyo byavugaga ariko mu buryo bw'ibishushanyo niho tubona farawo n'uwo ufite ishushanyo rya satani bivuga farawo n'ubwami bwiwe n'intwaro ze zose nk'igishushanyo cy'umusaraba yaje akurikiye abayisilamu bamaze kurya umwana we nta muntu agira inenge ya kirisito yesu bamukurikiye neza ahantu bagomba kurangirira mu nyanja ariko si inyanja zose muri kigali ugomba kuba ari inyanja itukura amaraso mu maraso niho yagombaga gushira n'ingabo ze n'intwaro ze ibyo barwanyishaga abana n'imana ntaho birya biri mu musaraba niko ku musaraba byagenze ukeneye kubyumva ukabyemera ibyaha byawe n'ubugome bwawe gusata ibyo bintu byose ukeneye guhora ku munsi ukwibwira ko umusaraba warabinesheje ubikuraho ukubyibwira ako gatwe ka satani mfite ikibazo kimwe hari ijambo wadusomeye ukuntu umwana azasama inda akazabyara umuhungu akazitwa Emmanuel imana turi kumwe imana mu bantu rero njya nibaza kuri iryo jambo rivuga ngo niba Kristo yaraje agatura mu bantu ese yatuye hanze cyangwa atura mu mitima y'abantu nkibaza kuki abantu bamushakira inyuma umuntu akajya kumushakira munsi y'uyu musozi cyangwa hejuru hariya kandi haraje Emmanuel imana turi kumwe uramfasha kugira ngo aho hantu mpumve umva impamvu abajije niko nkunda kwigisha nkunda kwigisha ubusanzwe ntabwo wabona ko nkigisha inyuguti kwigisha aho ushobora kumbaza rero inote yanjye isa nk'aho yagannye ku musozi ariko akavugaho amasegonda ku kantu ni ukuvuga byose biterwa no kutamenya icyari mu musaruro ni ukuvuga
Paul ajya avuga ageze ikore mu Roma cyo cyacumi ariko uvuga ngo ibyo gukiranuka bweshwa no kumvira amategeko akavuga ngo uyu akomeza azabeshwa aho nayo ariko hepfo agahita avuga ngo ariko gukiranuka bweshwa no kwizera ngo kugira kwica kuti ntukibaze ngo ninde muntu uzatugira mu ijuru akajya kutuvanira yo Kristo ngo ntukibaze ngo nanone ninde uzatugira ikuzimu ajye kumuvanayo hari ibintu byinshi tujya turwana nabyo mu buzima kuko kutamenya ko igisubizo cyabyo ariko Yesu yagomba kuva mu ijuru akaza mu isi akajya ikuzimu akavayo akamusomera ubucungu bw'iteka ntibakeneye kubimenya gusa ibikagukorera mu buzima bwawe none bishatse kuvuga iki igihe Yesu yaraje ikintu kuvuga ngo ni Imana yambaye umubiri kivuze kwambara umubiri Imana yari yambaye umubiri Imana yari yikusanyije mu muntu wese iramwambara iba muri we niyo mpamvu ibiri ivugana muri iryo jambo twavuze ngo wari umushyo cyacu ntaravuga ngo wera ngo ijambo rirakwegereye we ni no mu kanwa kawe biri kuri ntiwatuza kanwa biri kuri biri muri ari muri wowe bikeneye kubimenya noneho ukaba ari byo uvuga ukavuga ibyo Imana ikuvugaho ntiwongere kuvuga ibyo mu bwami bwa Satani aho ukavuga ibyo mu bwami bushya niyo yari uvuye mu bwami bw'umwijima idushyira mu bwami bw'umucyo bw'umwana w'akunda haleluya ukeneye kuvuga ibyo mu bwami bushya muri ubwo bwami urimo ku byatura rero tangira rero uvuge ngo ni umukiranutsi kuko si ndi umukiranutsi ufite kuri ya mategeko yose ku bwa Kristo Yesu wambaye gushyamuka haleluya haleluya ni umutsinzi kuko ibyo Yesu ari byo imwuzure ibyo yambaye ni umutsinzi w'umwana ibyaha byanjye n'ubugome bwanjye yagiye ku musaraba ari ndazira anyumva n'imana sinzi ufite urubanza ni umwana w'imana uko bivuga biri mu kanwa kawe haleluya tuzanye umutsinzi n'umunezero udashira